التعظيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. تركم إذا أما سمعت كري صوم رمضان ku gisibo cya Ramadhan tureba hukumu sawm Ramadhan itegeko ryo gufunga Ramadhan fadlu shahru Ramadhan agaciro ukwezi kwa Ramadhan fadlu sawm agaciro ko gufunga gusiba kwiyiriza aha birashaka ko umuntu atandukanya ibi bintu bibiri iyo havuzwe Ramadhan akenshi bihita byumvikana ko havuzwe gufunga muri uko kwezi nibyo kubera yuko ariko kwezi itegeko ryo gufunga rigomba kubahirizwa ariko tuvuze fadlu shahru Ramadhan tuba tuvuze agaciro k'ukwezi ubwako tutaravuga gufunga niyo mpamvu rero n'agaciro ko gufunga nako kigishwa ukwako hakaza noneho ahkam asiyam amabwiriza agenga asiyam gufunga harimo kumenya impamvu zituma umenya yuko gufunga byabaye itegeko mu kwezi kwa Ramadhan turazivugaho n'ibyiciro bijyanye n'iyo ngingo hakaza hukumu niyati asiyam ibwiriza n'itegeko rigenga kugambirira gufunga gusiba kwiyiriza nabyo ni isomo ry'ingenzi kumenya umugambi mu gufunga akaza siyamul kabir wal marid gufunga k'umuntu ushaje cyane ndetse n'urwaye akaza hukumu siyami fi safar ibwiriza n'itegeko ryo gufunga kwiyiriza kuri mu rugendo andi masomo azakurikira ni gute kaifa cyangwa kayfiyatu siyam fi albilad allati la taghibu anha shams ni gute abatuye mu bihugu izuba ritarenga mu gihe runaka iyo bigeze bari muri Ramadhan basiba gute biyiriza bate
عندي مسأكل كرة تزاريبا الأشياء التي يفسد بها الصوم نيبيه بيبونيكا تشانغو بيكوروا تشانغو بيبا غسيبا كويريزا بكوا بيرانجيريت دوتانجي ريرو كواسانزي يجب صوم رمضان على كل مسلم نيتجيكو غفونغا اكويسي كوا رمضان نيتجيكو غسيبا كويريزا كوريند على كل مسلم كوري بريمو اسلام يفوزي غرشو وجيجامبو كل مسلم ورمو اسلام وغبيفانا موترو مسلم وين هابي تجسكي هرواكي وزنغو بشاتي كوغيتي بشاتي كوغانغو ومونترو مسلم يرى متابع مسلم ونهاغو تموغيرانغو اشورا اجيتك كوفونغا كويريزا غوتيز تجيتارو مسلم وين هابي تجسكي بالغين ukuze ukuze mu mategeko ya Islam ku muhungu nuwamaze kugera mu gihe cyo kwirotera ku mukobwa nuwamaze kubona imihango kujya mu bihe by'ukwezi mbere yaho umuhungu abatarakura n'umukobwa abatarakura ntaga abategetswe kwiyiriza ariko iyo ari umwana ufite igikuriro ufite imbaraga arabimenyerezwa akabitozwa akabikundishwa kugira ngo nagire icyo gihe bizamworohere kandi yabikoze arabihemberwa aqilin ufite ubwenge udafite ubumuga bwo mu mutwe bivuze ngo abantu babana n'ubuga bwo mu mutwe ntago iyo so mu Ramadan igeze baba bategetswe kubahiriza iryo tegeko bivuze ngo igihe cyose umuntu ufite ubumuga yakira ntago twamubarira imyaka yamaze afite ubwo bumuga ngo tumusabe kwishyura qadirin ala sawmi agomba kuba ashoboye gufunga kwiyiriza bivuze ngo haru dashoboye kwiyiriza kubera impamvu tuzabona imbere ubukure bw'igihe kirekire cyangwa kinini mu rwo afite imyaka myinshi agasigara atagifite imbaraga cyangwa se n'izindi mpamvu zatuma utabasha gufunga nk'uburwayi n'izindi muqimin utegetswe gufunga n'utuye n'uso umisanze ahatuye yuro aho datuye uburi mu rugendo ubwiyo sawmo ukwezi kwa Ramadhan kugusanze mu rugendo ntago ubutegetswe gusiba kuko hari amategeko azabigenga tuzabona imbere yuko uri mu rugendo afite amabwiriza n'amategeko ye amugenga dhakaran kana au untha yaba ari umugabo cyangwa yaba ari umugore wujuje ibyo abategetswe gusiba no kwiriza iyo Ramadhani imusanze nanone khali min almawani agomba kuba dafite ibiziririzo
imiziro iziririza umuntu gufunga igihe ayifite kalhayidhi nko kuba ari mu mihango wa nifasi ibisanza wa hadha khasu bin nisa ngo ibi byiharira abadamu abategarugori iyo ramadhani ije ikamusanga muri iyi minsi n'ibyo bihe ntago aba ategetswe gufunga ariko imbere tuzasanga aba hari itegeko ryihariye kuri we yo kuzishyura iyo minsi nyuma ya ramadhan وقد أوجب الله الصيام على هذه الأمة ikindi nuko iri tegeko niribwiriza twahawe tugomba kubahiriza Allah yabitegetse ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam abariho mu gihe cy'intumwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kugeza ku munsi w'imperuka كما أوجبه على الأمم قبلها موكو أواريهم بريين ومحمد صلى الله عليه وسلم بايو بطسي إنهم زامو وانجريجي نابو باريوارا تجدكو كوي جيريزا نوغو فونغا إبجيو بيقارا غريرا موري قرآن سورة البقرة آية يجانا نميرون غناني نغتتو قال الله تعالى إما نجرتي يا أيها الذين آمنوا يمني أبيمي كتب عليكم الصيام ناتجت كيغسيبا كيرزا كما كتب على الذين من قبلكم موكا بابا بانجريشي بابي تجتك لعلكم تتقون أي لعلكم تحذرون المعاصي كجيرانغو وكو كيريزا بباهي قتينيا كي جنجسيرا نكوي بومباريكا ugutinya ibyaha n'ukwigengesera ku mategeko ya Allah subhanahu wa ta'ala kwibombarika ku cyubahiro cya Allah subhanahu wa ta'ala mucisha bugufi mwubahiriza ibyo musabwa na Allah subhanahu wa ta'ala mwirinda ibyo Allah ababuza fadlu shahr ramadhan tumaze kubona rero itegeko rigenga somu ramadhan ko ari itegeko kuwujuje biriya byose twavuze kuba uri umusilamu ukuze ufite ubwenge ubishoboye utuye utari mu rugendo waba umugabo cyangwa umugore igihe udafite ibiziririjwe kufunze nko kuba uri mu mihango cyangwa uri mu bisanza ibi byihariye abagore bibiri bya nyuma tugiye kureba fadlu shahru ramadhan noneho uku kwezi kwa ramadhan dutegekwamo gusiba gufunga no kwiyiriza ubwako gufite agaciro cye qala allahu ta'ala inna anzalnahu fi laylatil qadr allah subhanahu wa ta'ala ravgati inna mukuritwe anzalnahu fi laylatil qadr twabamanuriye qur'ani mwijoro ry'ubugabe وما أدراك ما ليلة القدر نيكي تاكبغيرا إرجرو ريوبو غابي ليلة القدر خير من ألف شهر إرجرو ريوبو غابي ديروتا خير من ألف شهر أميزي إجيهومبي تنزل الملائكة muri iryo joro abamalayika baramanuka waruhu na malayika waroho waruhu Jibril muyobozi wabo muri iryo joro fiha
abamalayika bamanuka ku isi biizni rabbihim min kulli amrin, babiherewe uburenganzira na Allah subhanahu wa ta'ala, n'umuremyi n'ubeshejeho bose, n'ubeshejeho na nyiri byose ariwe Allah subhanahu wa ta'ala, n'ubaho ubwo uburenganzira bwo kumanuka kubw'amategeko ye, kubw'itegeko rye. Salamun, ngo iryo joro ryuje amahoro, hiya hatta matla'i al-fajr, kugeza umuseke wa kabiri utambitse. Ubwo nitugera kuri iri somo byihariye tuzigamo byinshi cyane bigaragaza agaciro k'iri joro. Ubwo rero agaciro ka shahru ramadan nuko ntago ilailatul qadri igiza mu yandi mezi atari ramadan. Ilailatul qadri iboneka mu kwezi kwa ramadan, kandi ni naho Qur'an Allah yayimanuye ayizanye muri sama idunia, mu kirere cyangwa mu isanzure ry'iyi si dutuye, kugira ngo igihaturuka malayika yizanira intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ubwo rero agaciro ka Qur'an niba wowe ukazi, ubwo urumva ukwezi Imana yahisemo kuba ari ko yayimanuramo ikagana abatuye isi, nijoro Allah yahisemo, murumva agaciro kabyo. Hadithi dukomora kuri Abu Huraira radhiyallahu anhu, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أردت بقيرتي إن إيمان محمد صلى الله عليه وسلم يردت بقية يرفزتي إذا جاء رمضان إيو رمضانش فتحت أبواب الجنة إمرجان ويجري رفون قوروا وغلقت أبواب النار imiryango y'umuriro irafungwa. Wasufidat ash-shayatin, shitani sekibi zikabohwa. Ubwabyo ibibiribiri tuvuze birahagije, tutaravuga n'ibindi byinshi tuzabona muri uku kwezi bikwereka agaciro kawe. Ngo amezi yose asigaye ntago imiryango y'ijuru iba ifunguye, ntago shitani n'ingabo ze ibiboshye, ntago imiryango y'umuriro ibikinze. Ibi byose mu nyigisho zindi nyinshi birakwereka agaciro k'uku kwezi kwa Ramadhan. Twihuse rero turebe fadlu sawm, agaciro noneho ko gusiba no kwiyiriza. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إيجاد كبر كل أبي هريرة إيمان منيشي مير أرجلتي إنما إيمان محمد صلى الله عليه وسلم يرتب جيتي كل عمل ابن آدم مبرج كرقة كام ندم يضاعف الحسنة عشر أمثالها مبرج كرقة تيسا كوزة إيمان مكبر نشرة تومي إبجيزا بجاتو. إلى سبعمائة ضعف الله سبحانه وتعالى أرى مكبرة أكوانا مكبرة كجزا كنشرو سبعمائة ضعف إنشرو مغانا ريمك. قال الله عز وجل إيماني رفقتي نروتا غتفو إلا الصوم, ngo usibye kwiyiriza, usibye gufunga gusiba. Fa innahu li, ngo byo ni byanjye.
murumva ibikorwa byose byiza umuntu akora imana kubyishimira imukubira inshuro cumi ikamukubira inshuro zigiye zirutana bitewe na ikhlas n'uburyo yakoze icyo gikorwa gituye imana akiyeguriye imana akejeje kubera imana hari ukubirwa igikorwa kimwe yakoze akaba yakubira inshuro zirenga 70 ariko bigeze kuri som imana iti illa som usibye som fa innahu li ngo som yo ni yanjye wa ana ajzi bihi ninge uzayihembera abantu bivuze ngo Allah ibyo azagororera abakoze abiyirije bagatunganya kwiyiriza kwabo bakabikora kubera Allah subhanahu wa ta'ala kubera imana nta wamenya ikimana izabagororera kirenze biriya bibarika Allah ni ukizi wenyine yad'u shahawatahu wa ta'amahu min ajli imaniti areka ibimushimishije byose ibiteye irari byose ibyaranikira byose arabyigomwa akabireka wa ta'amahu akareka ibyo kurya bye byiza afite binyuranye min ajili byose akabireka akabyigomwa kubera nge uni Allah subhanahu wa ta'ala urimo kuvuga Allah ati lisaimi farhatan uwiyirije azishima kabiri farhatu inda fitrihi azanezerwa yishime ubwo azasoza kwiyiriza kwe wa farhatu inda liqa'i rabbihi azongera nezerwe yishime bihambaye ubwo azahura n'umuremyi we wala khalufu fihi atyabu inda Allahi min rihi almisk ngo impumuro iva mu kanwa ke uwiyirije ngo ihumura kwa nyagasani kurenza impumuro ya misiki amarashi ahambaye ahenze aha rero mu byo tuzagenda twiga mu mawayiza noneho tuzagenda dutanga insha Allah tuzigamo nibi bikorwa byose dukora gusa ari gutangiza kugimaka gusura abarwayi nibindi byose dukora za zikiri ibyo byose niba tubikora tubikorera nde ni tubikorera Allah subhanahu wa ta'ala gusingiza imana kufasha abakene utabara ibikorwa byose dukora tubikora tubitura imana ari iby'imana ariko imana kwiyiriza iravuze ngo byo ni ibyanjye abamenyi hano bazadusobanurira batubwira yuko somu ifite ibintu bibiri bikomeye yihariye icya mbere bazatubwira ngo so ni ibada yihariye kuba umuntu ibintu byose yari yemerewe bimuryohera akunda bimushimisha byose arabireka akabyigomwa kurya kunywa ibinezeza umubiri we byose arabireka iswala iyo irimo ya minota 10 yayo nayo nturya ntunywa ntiwinezeze aho igihe gitubara mu iswala ubu bibujijwe ariko somu n'umunsi amanywa yose unumwihariko wa somu icya kabiri somu yihariye nuko niyo ibada yonyine itabamo riya itabamo kubyereka undi nuvuga ngo ni imana imenye uwafunze twese ntitwamenye uwasibye wajya mu bantu ukababwira ko wasibye wariye nta wabimenya ngo niyo ibada niryo sengesha umuntu akora uzi ko yarikoze akaba ari imana yonyine icya gatatu umumenyi wa kiisilamu Sharawi yavuze gikomeye cyihariye gituma somu ari iy'imana gusa yihariye Allah subhanahu wa ta'ala gusa nuko amateka y'isi kuva yabaho izindi ibada zose hari abantu bategetse abantu kuzibakorera hari abantu basenzwe bagasujudirwa hari abantu batuwe bahabwa amaturo
abami bakomeye abisi imana amateka bose arabazi ariko niyo ibada yonyine itarakorerwa umuntu nuvuga ngo nta mwami wigeze ubaho ngategeka abantu kujya bafunga biyiriza kubera we nta kigirwa mana kigeze kibaho ngo gikorerwe ibada yo gufunga usibye Allah subhanahu wa ta'ala ubwo rero biragaragaza yuko impamvu imana yise sawu mukwari iyayo nuko nta wundi nta n'ikindi kiremwa kirabaho cyakorewe sawu cyakorewe ukwiyiriza no kwigomwa usibye Allah subhanahu wa ta'ala hadithi ya Abu Huraira nanone indi nyigisho ya Abu Huraira aratubwira ati nwa imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam aratubwiti man soma ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi uziyiriza mu kwezi kwa ramadan akabikora yubakiye kukwemera imana taruku jiyo bijya taruku igana abandi wa ihtisaban yiringi imana kariyo izamubimuhembera ufira lahu ma taqaddama min dhanbihi igihe cyose azabikora akabitunganya ramadhani zarangira ababariwe ibyaha byabanjirishije ramadhani ibyo murumva agaciro bifite ariko murumva n'ishingano ufite kugira ngo bigereho ni ibintu bibiri bikomeye gukora iyo ibadu kayitunganya kubera Allah kandi ukiringira ko uyikoze uzakugororera ari Allah kandi uyikoze nkuko Allah yayitegetse na hadithi yakiriye na Sahal ibn Sa'd radiyallahu anhu ayiko mora kuri nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala ratubwira ati fil jannati thamaniyatu abwab mwijuru hari imiryango umunani shaka wabyita portail umunani ariko numva umuryango wo mwijuru mu nyigisho zindi tuzahura nazo zitubwira ijuru ko riteye bazakubwira yuko portail imwe muri izo portail umunani ari urugendo rw'umuntu wiruka ku ifarasi uzi kuyitwara neza kandi nayo yiruka cyane yagenda imyaka irenga 1500 urugira umwe gusuko rungana kubera iyo mpamvu rero muri iyo miryango umunani ngo fiha babu yusamma rayan harimo umuryango witwa rayan la yadkhuluhu illa saimun nta uzinjira muri uwo muryango usibye abakoze ibada abakoze isengesho ryo kwiyiriza gufunga gusiba kubera Allah subhanahu wa ta'ala bityo rero isomo ryacu aho rigeze ni ukumenya ngo ma ahkamu siyam ni irihe bwiriza noneho rigenga asiyam ni irihe tegeko rigenga gufunga gusiba kwiyiriza yajibu ala almuslimi liyahsul ala alajri ni ngombwa ku musilamu kugira ngo agere ku bihembo an yasuma ramadan imanan wa ihtisaba nuko agomba gufunga akiyiriza ramadan mu kwezi kwa ramadan imanan nta kindi bikoreye bishingiye ku kwemera imana wa ihtisaban akabikora nkuko imana bimutegetse kandi ariyo yiringiyeho ibihembo la riyaan atabikoreye abandi ashaka kwereka ko yiyirije nubwo abandi bo batamenye uwiyirije ariko we ntagire uwo mugambi mubi wala sum'a cyangwa avugwe wala taqlida linnas cyangwa be abajya inyuma y'abandi hari abantu bigana abandi bafunze nanjye ndafunze ariko nta yindi mpamvu kubera ko ari mu bandi au mutaba'ati li ahli baladihi cyangwa uwirize ngo niho muco wacu w'igihugu cyacu fayasumu li anna Allah amarahu ugomba gusiba kuko wabitegetswe n'Imana wayahtasibu al ajra inda Allah uteganya
ibihembo ni gororano no kugororerwa na Allah subhanahu wa ta'ala wa kadha sa'ira al-ibadat ibi niko bimeze no kuyandi masengesho yose ukora yajibu sawm ramadan bi ahad amrayn iyo rero amaze kugira no guhitamo uwo mugambi ugomba kumenya yuko yajibu sawm ramadan ikigira kuba ngombwa gufunga kwiyiriza muri ramadan ni ibintu bibiri bigomba kugaragara icyambere ru'yatu hilali ramadan nukuboneka ku kwezi kwa ramadan min muslimin wakubonye akaba ari umwemera mana ari umusilamu adlin winyangamugayo qawiyul basar ufite amaso areba neza atari umuntu ufite ubumuga bw'amaso rajulan kanan aw imra'a yabu mugabo cyangwa umugore bishatse kuvuga ngo niki gigira asawm kuba ibaye itegeko kwiriza kuba ibaye itegeko nuko hari umuntu wujuje biriya umusilamu uzwi ubunyangamugayo utafite ubuga bw'amaso yaba umugabo cyangwa umugore kubwira abantu ko yabonye ukwezi iyo yujuje biriya bamuzi ko atabeshya ubwo wabibwiwe nawe wese abategetswe gufunga icya kabiri gituma sawm ramadan ibitegeko ni ikimalu sha'ban 30 yoman nuko kwezi kwa sha'ban kubanziriza ramadan kujuje iminsi 30 nta kwezi kurenza iminsi 30 mu mezi ya kiislam bivuze ngo rero ukwezi kubanziriza ramadan kwitwa sha'ban iyo kwagize iminsi 30 nta gutegereza undi ubikubwira aho uri hose ahubwo umenya ngo ejo ni sawm ejo no gusiba kuko ramadan yinjiye ibyo ni ibintu bibiri bishingirwaho gufunga ramadan byitwa ko bibaye itegeko ahkamu ru'yatu hilal ramadan ariko hari n'amabwiriza n'amategeko agenga kureba iki ukwezi kwa ramadan niba kureba ramadan bigira itegeko abantu gufunga ramadan iyo wabonye ukwezi ari umusilamu w'inyangamugayo ureba neza yaba umugabo yaba umugore cyangwa se shabani kuzuza iminsi 30 uko kureba no kuboneka kw'ukwezi nabyo ubwabyo bifite amategeko bigenga amwe muri yo iza lam yura alhilalu ma'a sahwi laylati 30 ngubwo ukwezi kutazagaragara ma'a sahwi laylati 30 ijoro rya 30 y'ukwezi kwa sha'ban kubanziriza ramadan riceye bigaragara yuko nta bihu nta nibicu byinshi byakubuje kukubona asbahu muftirin ubwo abantu bagomba kuramuka badafunze bivuze ngo iyo dufite itariki 29 ya sha'ban ikirere kikaba gikeye cyacu n'ijoro nta bicu byinshi nta mvura itubuza kubona ko ikirere kigaragarira amaso neza ukwezi guhari twakubona ubwo nta ubyuka afunze abantu icyo gihe bagomba kudafunga wakadhalika law hala dunahu ghaym aw qatar cyangwa se iyo tutabona ukwezi ariko kubera yuko hari ibihu byinshi n'imvura nyinshi wa idha sama an-nasu 28 yawman nanone iyo abantu bafunze iminsi 28 thumma ra'aw al-hilal ubwo ngaho buri wese abyibazeho twe turafunze dufunze iminsi 28 ejo tuzafungwa 29 tubonye ukwezi kweki kwa Shawwal bigenda bite aftaru nanone buri wese agomba kurya bisobanuye iki
bisobanuye ngo twafunze umunsi wa mbere wari uwa kabiri ubwo dufunze iminsi 28 dutegereje uwa 29 ukwezi kukaboneka kukwezi kwa nyuma ya Ramadhan ariko Shawwal ubwo turafungura walazimahum sawm yawm ba'd al-eid turafungura tugasarira idi nyuma uri wese akabazi ko afite umwenda wa munsi tutafunze kubera yuko nta kwezi twabonye kandi Ramadhan yari yaje bitewe n'ibicu cyangwa imvura nyinshi nibihu wa insamu bi shahadatin wahid turamutse dufunze kubera ko hari umuntu umwe wabonye kwezi akabitubwira 30 yawman tugafunga iminsi 30 faram yura alhilal nyuma nanone ntitubone iki ukwezi kutwujuje iminsi 30 ukwezi ukaba kutagaragara nanone lam yafturu ntidufungura hatta yura alhilal kugeza igihe tubonye ukwezi bisobanuye iki bisobanuye ngo dushobora gufunga iminsi 30 ariko uwa mbere Ramadhan yari itaragera kubera yuko twabibwiwe n'umuntu turamwizera ariko adushutse ubwo rero iyo bigaragaye yuko iminsi 30 twayifunze ikuzura kandi ukwezi ni kugaragara ubwo bigaragara ko umunsi wa mbere twawufunze muri Shaaban ubwo nanone turafunga ikaba iminsi 31 tugafungura wa munsi twafunze uba utabazwe muri Ramadhan ariko wenda kubw'impuhwe za Allah akabihembera abantu juhudi bagize nk'uko mu zindi ibada hari igihe ibada imwe ikorwa kabiri imwe ikaba ari nka sunna indi ikaba ari nka faradha wallahu alam ibyo Allah niwe uzuka azabihembera abantu nuko azababarira abantu kwibeshya kwabo عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إن إيمانا نوني كتقرأ مري حديث ياتي أبو هريرة جلتي صوموا لرؤيته مزافونغو ومزابو نكويزي وأفطروا لرؤيته مزانفونغو رئو ومزابو نكويزي فإن غمي عليكم أو غبي عليكم فأكملوا عدة شعبان 30 أبقو إبي تشوشانغ بيهو bizababuza kukubona muzuzuze iminsi 30 ya Shaaban ubwo ni iminsi 30 y'ukwezi kubanziriza Ramadhan igihe tutabonye ukwezi tugomba kugutegereza iyo tutabonye iki ukwezi idhara alhilal ahlu baladihim aya nandi masomo abantu benshi bagunze kudasobanukirwa akwiye kuvugwaho ngiyo abantu mu gihugu babonye ukwezi lazima ho musomo babategetswe gufunga nta kindi bategereza mu gihugu cyabo wa haythu inna matali' alhilal mukhtalifa naho ukwezi kugaragarira hanyurana falikulli iqlimin aw qatar hukmun yakhussuhu fi bad'i siyam buri gace buri gihugu hukumu yabo itegeko ryabo ribareba nukuba biharira umunsi bazatagiraho Ramadhan ndetse n'umunsi bazasorezaho nihayatu hasaba ru'yatihim bitewe n'igihe bazabonera ukwezi bivuze ngo tudashobora gutangira somu uyu munsi ikindi gihugu bagatangira somu ejo bitewe n'uko nabo ukwezi kwabo bazakubona ومونس وإن صام المسلمون جميعا أريك بسرامو وسبفون جيرمي في أقطار الأرض مبيتش بيو سبجيزيسي برؤية واحدة فهذا حسن بوسي بغفون كبيرو كوكويزي كوا ونت سهمني بكبي بجيرانا إبي نبجني بجيزا وهو مظهر يدل على الوحدة ببقرقزة أبومي والإخاء نبفاني مي والاجتماع نغشيرا همي
وإلى أن يتحقق ذلك إن شاء الله تعالى كجسوب الله سبحانه وتعالى أزاب تجزه فعلى كل مسلم أن يصوم مع دولته يجيك بتراجر بوري مسلم تجسوب فونغا بجانو بجاني نجيه غوتشي يجيه باتانغا رشوكو يسيكو باكووني cyangwa se ubuyobozi bwatangaje ko ejo ari ugufunga wala yanqasimu ahlu albalad ala anfusihim ariko ntibyemewe kirazira ko abatuye igihugu kimwe bafunga bitandukanye fayasumu ba'dhum ma'aha bamwe bagafunga ukwabo ngo twe twabonye ukwezi nabandi batwe tuzafunga ejo twakwiboneye kandi bari mu gihugu kimwe ibyo ntibyemewe wa ba'dhum ma ghayriha nabandi ukwabo cyangwa se hamwe nabandi bahandi bivuze ngo mu gihugu kimwe nitwemerewe kuba twafunga tugendeye kukibonera ukwezi ngabandi bafunge bagendeye ko bamenye ko ahandi mu kindi gihugu bafunze hasman limadatil furqa ibintu uguca mada inkomoko yose itandukanye abantu inabatanya allati nahallahu anha kuko gutandukana no gutatana imana yarabibujije bikomeye twihuse rero amasomo asoza kukuboneka ku kwezi umuntu yakibaza ngo mbonye ukwezi nge nyine nabwira abandi bakabihakana kandi nge nakubonye man raa wahdahu hilal ramadan umuntu umwe kugiti cye abonye ukwezi kwa ramadan warudda qawluhu ariko yabwira abantu bakamuhakanya bitewe nuko batamwemeraho kuri kwe awra ahilala shawal cyangwa akabona ukwezi kwa shawal ubwo ni ukwezi tubona tugafungura warudda qawluhu ababibwiye bakamuhakanya fayasumu sirran we ategetswe gufunga ariko ntabitangaze wayufutiru sirran nanone yabonye ukwa shawal arafungura ariko ntabitangaze kuko niwe wakwiboneye abo yabwiye ntibabyemeye ubwo we arafunga ariko ntagire uwabitangariza cyangwa bigaragariza cyangwa agafungura ntagire uwabigaragariza wa in ru'ya alhilalu naharan indi masala ikindi kibazo gikeneye igisubizo in ru'ya alhilalu naharan umuntu abonye ukwezi kumanywa fahuwa lilailatil mukhbila ujumenye ngo kukwezi mbonye kuri aya manywa nuko ijoro rigiye gukurikira rigiye kuza fa in ghaba qabla shams naho iyo ukukwezi kurenze mbere ya shams mbere yuko izuba rirenga kwa kwezi wabonye kumanywa kugahita kurenga ariko izuba ryo ritararenga ubwo hitumenye yuko uko kwezi ari uko ijoro ry'uwo munsi urimo atari uko ijoro ry'uwo munsi ukurikiye ibyo ni bimwe mu bibazo umuntu yakwibaza huye nabyo agakenera uko yakwivana muri icyo kibazo akibonera igisubizo idha sama almuslimu fi baladin ikindi kibazo gikeneye igisubizo umuyisilamu arafunze ari mu gihugu thumma safara nyuma agiye mu rugendo ila baladin akhar mu kindi gihugu fa hukmuhu fi siyami wal iftari itegeko rimugenga mu gufunga no gufungura ni hukmu al balad alladhi intaqala ilayhi ni ugukurikira amabwiriza y'igihugu arimo hagukurikiza amabwiriza y'igihugu watangiriyemo gufunga fayafturu ma'ahum idha aftaru iyo bafunguye arafungura lakin in aftara li aqall min 29 ariko igihugu cyakabiri wagiyemo bafunguye ugasanga wowe warufite iminsi 28 yawman qada yawman urafungura kuri uyu munsi bakoze iraidi uwo munsi ukaba uzawishyura kuko utujuje iminsi 29
kuko nta somi ya munsi y'iminsi 29 baada al-eid nyuma ya ilaidi walau soma akthar min 30 yawman afunze iminsi ikarenga 30 fala yaftur illa mahum ntago arya ngafungure arafunga akazafungura nabo urugero wari mu gihugu kiwanyu wavuye mufunze ugiye mu kindi gihugu ni ugiye gusoreza Ramadan ariko mu gihugu kiwanyu mwafunze mbere ya cya gihugu wowe urimo iminsi 30 yujuje nta kuvuga ngo ngiye ready yange n'uyu munsi kandi igihugu urimo iyaba rejo bundi cyangwa arejo ubwo wowe ufunga wa munsi bafunze nubwo wujuje iminsi 30 kubera yuko hukumu nyine ari ukugendera ku gihugu urimo atari ukugendera mu gihugu waturutsemo insha Allah ta'ala ndumva twagarukira hano tukazatangira isomo ryacu duhereye ku itegeko rigenda cyangwa rigenga umugambi insha Allah ta'ala inia kuko kumenya agaciro kabyo ni inkingi ya som kubera yuko som turaza gusanga idafite kuyigambirira biba ari ukwiyiriza bitari iby'itegeko rya Allah subhanahu wa ta'ala ndiryo somo riza gukurikira insha Allah ta'ala sallallahu wa baraka ala muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi